Bimwe mu by'Abanyarwanda dukwiriye kwibukira ni mwarimu Julius Nyerere umaze imyaka 21 apfuye. Mwarimu Julius Kambarage Nyerere ni umwe mu bagabo bake ba Afurika bubashywe bakiriho na nyuma yo kwitaba Imana. Azwi cyane ku ruhare yagize mu kubona ubwigenge bwa byinshi mu bihugu bya Afurika mu gushyigikira byimazeyo abagaragaza inyota y'impinduka iganisha aheza umugabane wa Afurika. Yitabye Imana ku itariki 14 Ukwakira 1999 aguye mu bitaro bya St Thomas I Londres nyuma y'iminsi mike agize ikibazo cyo guturika kw'imitsi y'ubwonko. Buri gihugu kigira uko kimwibuka bitewe n'ibyo yagikoreye, ariko ku Rwanda ho ni umwihariko kuko yarwaniye neza kuva rubonye ubwigenge kugeza mu 1999 ubwo yashiragamo umwuka. Nyerere yakunze kwifuza u Rwanda rubanye mu mahoro rudashyira imbere amoko, ariko siko byagenze kuko rwaramutengushye mu 1994 hakaba na Jenoside yakorewe Abatutsi. Yayoboye Tanzania nka perezida kuva mu 1964 kugeza mu 1985. Muri iyo myaka yose yabaniye neza u Rwanda arufasha mu bikorwa bitandukanye by'iterambere. Bimwe mu by'Abanyarwanda bamwibukiraho ubuhahirane hagati ya Tanzania n'u Rwanda. Ubwa mbere Nyerere yifuzaga ko ibihugu bya Afurika bigira ubuhahirane bikiteza imbere. U Rwanda n'igihugu kidakora ku nyanja rwari rukeneye uburyo rwifashisha kugeza ibicuruzwa no kubivana mu gihugu bijya mu mahanga. Ibyo byatumye tariki ya 15 Gashyantare mu 1973 Perezida Grigori Kayibanda na Nyerere bafungura ku mugaragaro ikiraro cya Rusumo gihuza Tanzania n'u Rwanda cyuzuye gitwaye 3,800,000 z'amashiringi ya Tanzania. Amasezerano yo kucyubaka yari yarasinywe mu 1966, ariko imirimo itangira mu 1971. Umubano wa Tanzania n'u Rwanda warakomeje no muri Repubulika ya Kabiri ya Habyarimana Juvenal. Tariki 11 Gashyantare mu 1976, Perezida Habyarimana wari umaze imyaka 2 ku butegetsi ashaka ko leta ye yemerwa n'amahanga by'umwihariko igihugu gikomeye kandi cy'igituranyi nka Tanzania yagiriye uruzinduko muri icyo gihugu. Yakiriwe neza na Perezida Nyerere mu mujyi wa Mwanza, baganira cyane ku bikorwa by'iterambere birimo n'iyubakwa ry'umuhanda Kigali Rusumo no gushaka uko hakubakwa igice kiva ku Rusumo gikomeza kugeza Isaka muri Tanzania. Bivugwa ko mu gushyira ingufu kuri Tanzania, u Rwanda rwashakaga andi mahitamo rwajya rwitabaza mu gihe umuhanda wa Kigali Kampala Mombasa ugize ikibazo. Ntibyatinze tariki ya 11 Gicurasi mu 1978, Perezida Nyerere agira uruzinduko rw'iminsi 3 mu Rwanda. Icyo gihe abakuru b'ibihugu bombi bemeje ko umubano w'ibihugu byabo uhagaze neza. U Rwanda Nyerere yasuye aho bacukuraga Nyiramugengeri, asura uruganda rutunganya ibireti mu Ruhengeri, akirwa n'abanyashyaka ba MLND kuri stade ya Ruhengeri, akora umuganda anasura imirima y'ikahwa yari I Kanombe ndetse n'uruganda rwenga urwagwa. Icyo gihe hemejwe ko bashakisha amafaranga yo gushyira kaburimbo mu muhanda wa Rusumo gukomeza Isaka, gutangiza umushinga wa gari ya moshi uhuza ibihugu byombi n'uburyo bwo kwagura icyambu cya Dar es Salaam. Yemeye gutuza Abanyarwanda kubera ikibazo cy'ubwiyongere bw'abaturage mu Rwanda. Muri urwo ruzinduko Nyerere yemeye ko ashobora gutanga ubutaka Abanyarwanda bagera ku 5,000 bakimukira muri Tanzania. Tariki 16 Nyerere agiye guhaguruka asubira muri Tanzania yagize ati: "Twiteguye no kwakira Abanyarwanda 500,000 icyarimwe, kuko dufite ahantu hanini hadatuwe. Abazaza bazashyirwa mu midugudu izwi nka Ujama nk'uko abandi Banyatanzania bameze." Nyuma y'uruzinduko rwa Nyerere mu Rwanda, Tanzania yahise ifungura ambasade yayo I Kigali. Umubano wa Tanzania n'u Rwanda wakomeje kuba mwiza kugeza ubwo yavaga ku butegetsi mu 1985. Yitaye ku Banyarwanda bari impunzi. Ku butegetsi bwa Nyerere, benshi mu Banyarwanda bari barameneshejwe na Repubulika ya mbere byongeyeho kumirwa na Repubulika ya kabiri bahawe ubuhungiro muri Tanzania.
bamwe banemererwa kwiga no gukora muri icyo gihugu. Nubwo yavuye ku butegetsi Nyerere yakomeje kugira ijambo rikomeye mu miyoborere ya Tanzania cyane cyane binyuze mu ishyaka rya CCM. Yakomeje gukunda Abanyarwanda cyane by'umwihariko guharanira ikibazo cy'impunzi z'Abanyarwanda zari zarahejejwe ishyanga. Yaharaniye ko igihugu cye kiba umuhuza mu masezerano y'amahoro hagati ya Leta ya Habyarimana na FPR Inkotanyi yari ku rugamba rwo kubohora igihugu. Nubwo ayo masezerano atageze ku ntego yayo, uwo muhate Nyerere yagaragaje yarawushimiwe muri 2009 ubwo Guverinoma y'u Rwanda yamuhaga umudari w'ishimwe uzwi nk'uruti. Tariki enye Nyakanga 2009 Perezida Kagame mu izina ry'Abanyarwanda yambitse umudari w'ishimwe Madamu Marie Nyerere ubwo umuhate umugabo we yagaragaje afasha mu rugamba rwo kubohora u Rwanda. Uwo munsi Perezida Kagame yagaragaje uburyo Nyerere na nyuma y'urugamba rwo kubohora igihugu yakunze gufasha u Rwanda no kuruha inama kenshi. Yagize ati "Tanzania yiyemeje kuba umuhuza urugendo rwari rugamije gukemura amakimbirane yari amaze igihe mu gihugu cyacu na nyuma ya Jenoside Mwalimu Nyerere yatuye hafi agasura kenshi u Rwanda agatanga inama zuje ubunararibonye mu bibazo byabaga bitwugarije. No mu minsi ye ya nyuma Nyerere yakomeje kurwana u Rwanda agira uruhare mu biganiro bigamije kugarura amahoro mu burasirazuba bwa Congo. Hashyirwaho ingabo za Loni zigamije guhangana n'izo nyeshyamba ziganjemo izashakaga kugaruka gusenya u Rwanda. Nubwo Nyerere yatengushywe n'u Rwanda mbere ya Jenoside nyuma b'Abanyarwanda yifuzaga ko ubungu bumwe byarakunze. Iterambere yashakiraga Tanzania n'u Rwanda iragerwaho gahoro gahoro ndetse ibihugu byombi bifitanye imishinga ikomeye y'iterambere harimo n'uwo yatangije wo kubaka umuhanda wa gari ya moshi uhuza u Rwanda na Tanzania. Mu mwaka w'1995 Nyerere yavuze uburyo yababajwe na Jenoside yakorewe Abatutsi aho Ubunyarwanda bwasenywe bugasimbuzwa moko ku nyungu z'abayobozi yise indyarya. Reka nongere mushimire cyane wakoze ku ijambo ryanditseho subscribe tubana nawe umunsi ku wundi. Ntawe utarayikora nta kindi kintu usaba ni ukora ku ijambo ryanditseho subscribe ugakora share na like ku nkuru zacu ugatanga n'igitekerezo tugakomeza kubana nawe amakuru agiye atandukanye tukugezaho.